Ase bavandi, murabona iki cyorezo kigeze mu Rwanda noneho kitari butumare. Wahora ni iki ko ngo harya ngo ni coronavirus. Aha Joseph, tubwire. Aya ntabwo ari coronavirus, ni coronavirus. Corona. Coronavirus. No coronavirus itera indwara bita COVID-19. Ko atari uko nabyumvise ra? Ubwo nawe wabyumvise ntabinya, nta kundi. Ni Ariko nyine Wowe iyo covid wabyumvise derata. Njye numvise bavuga ko ari indwara ifata nk'ibicurane, urumva? Ehe. Umuntu ahinda umuriro, akorora cyane, urumva? Nyine nayo iri mu bwoko bw'ibicurane. Déjà grippe buriya ni mubyara wayo, babiri mu muryango umwe. Grand frère, uzi ko bavuze ko abantu 8 mu Rwanda aribo bamaze kuyandura? Iyi 8 ibyo nabumvise. 8. Nabumvise nikoreye igifuka, sinabyitaho, ariko nyine niyo mpamvu mugomba kubimbwira nk'aba. Njyewe cyagenda nari maze gutura rero. Bavuze ko ibintu bya mbere biyiranga ari umuriro, urumva? Umuriro. N'inkorora. N'inkorora. Ariko hari n'akandi bavuze ngo ko gucika intege. No gucika Ni umuriro, inkorora, gucika intege, kubabara mu ngingo, guhumeka nabi, noneho ukaza kugeraho ukarwara, ukumva urwaye n'umusonga. N'umusonga. Eh. Kuyirinda rero noneho. Kuyirinda rero sasa. Bari bagiye kubivuga, ariko nari ndimo niruka. Oya. Ah, jya nabyumvise. Kuyirinda Ndabizi. Nijye wabyumvise neza. Kuyirinda ni ukunywa inzoga zishyushye. Yesu, reka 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 reka. Ah, uyu munsi Oya. ndahita mbagurira mwese nimba ari bwo buryo bwo kwirinda. Zishyushye. Ndahita mbagurira. Aya ntabwo ari uburyo bwo kwirinda. Icyo Udabeshya abantu. nacyumvise ni ukunywa inzoga zishyushye. Uburyo bwo kwirinda ni ukwirinda gusuhuzanya no gukoranaho na bagenzi bawe. Ikindi, gukaraba isabune n'amazi meza. Ikindi, gukoresha imiti yabugenewe. Niba utakarabye amazi meza, urabona hari alcool bashyira, basiga ku ntoki, ku buryo mikorobe zari ziriho. Ugahita wihanagura. Oya, kwihanagura wapi. Nta kibazo, urisiga gusa ikagenda. Noneho ikindi, wirinda kwikora ku mazuru no kwikora ku munwa. Tuzarya dute tutikora ku Oya. munwa? Nese urya udakarabye? Ah, okay, nibyo. Urya wakarabye. Ni ibintu rwose biranga coronavirus, kandi ingamba zo kuyirinda zirashoboka, ziroroshye, wenda rwose nta kibazo. Mbese nta bindi byo kwirinda se? Ibyo ndumva byoroshye. Biroroshye pe. Gukaraba, kwirinda gusuhuza, nzongera gusuhuza. Ni no kudakoranaho. Gukaraba isabune n'amazi birahari. Cyakora Ibindi byose nta kibazo. reka nkubwire Jose, kuva warangiza kwiga Yabera. Numvise. Wabera ugize ubwenge. Oya, muzemera. Ariko nuko ari bukeya. Ubu se igihe bantu ngiye nigeze kujya kugura ka kantu barimo bambara harya, kagahomamunwa, nagiye kukagura barambwiye ngo karimo karagura 2000, kandi ubundi kaguraga 300. Ubu se nibura wabuze no kugira igitekerezo cyo kugenda ngo ugakore cyangwa ukore na Oya. kandagira ukarabe? Okay, kariya nta kibazo nako wakambara, ariko kariya ntabwo ari ngombwa cyane. Ubundi karakambara abaganga, kakambara n'abarwayi n'abakuntu bakora kwa muganga. Ariko turimo turahenda, kandi nta kazi ugira. Abantu mu Wakagombye muhanda nabonye ahubwo batwambaye benshi. Ubu se ntiyakagombye, aho kwirirwa aryamye hano, ntiyagenda agafata imashini akajya akadoda? Wa mukarani mugenzi wacu, wa wundi twikorerana, uzi ko yakaguze? Ejo bavandi. Nanjye nagiye kukagura nuko banciye 200 nkakihorera. Ejo ndi bavandi. Erega ibintu birimo birahenda. Ejo nimureke mbabazi. Mbere mwakoreye kuko nta telefone y'igitsina ngo Ahubwo se ntibarabahemba? Joseph, ahubwo uzi ko wa mutipe yari yambwiye ko ari bumpe amafaranga? Kandi Nzanira ya wa phone. mugabo. Man. Ah, reka reka, ntabwo naje numva umuwayi wawe, ndakwiyemera. Wagiye wubaha. Nkawe wabaye ute? Eh? Si ibyo ni ibiki koko, Abanyarwanda? Hasi wagiye Ah, wubaha. mwe no kunkoraho uko mubonye kose. Umuntu ntarubahe na grand Imbere frère. nasobanurira ibintu ko Reka nkubwire. Urakoze kuba wansobanuriye, ariko n'ubundi sinzabura kukwita umunebwe. Niwe munebwe mu muryango wacu tugira. Kanyizanire. Yizanire ungurire na byeri, nta kibazo, babahe mungurire na byeri. Ukuntu hameze, grand frère aragutuma kuko ntumwubahe koko, eh? Abantu turagoka tukaruhuka. Ubwo wize iki ariko? Wese kutagiye. Ariko Jose, wize iki? Kutagiye se? Ariko jya umenya ko nari naniwe, eh? Ese naniwe? Nese unaniwe uryamye ugira Nubwo gute? nkibyuka Uhora bwose, unaniwe. ariko. Ugira ute koko, eh? Eba we. Ariko ubundi ubwo wowe, ubundi ni waguha akazi, ubwo wakora iki? Yeee man, uzi ko bose yampamagaye inshuro nk'esheshatu zose akaba yambuze? Reka bibeshye. Aramutse agiye amafaranga ko naba nyahombye mwana. Ye baba we. Oya, reka muhamagare arimo yo kurya y'uyu munsi. Muhamagara ndiye ko uyu munsi nanywa na tubiri. Cya, reka muhamagare kabisa. Your Airtel has no minimum balance. Please recharge your account. Nibyo ndimo numva cyane. Oya, amayinite yanjye ninde wayakoresheje muri Ntabwo nagase kusa amayinite. Mwese si 100 nashyizeho se nigeze ndihamagaza. Ntabwo ari jye. Amana murambwira umuntu wayakoresheje ntabwo ibi nabyemera. Murambwira. Reka si. Babavandi jewe murambwira umuntu wankoresheje amayinite. Grand frère ntabwo ari jyewe, urabizi twiriranywe kandi urabizi ko ngiye kugira ngo mpamagare nagusaba amayinite rwose. Jose. Ubu mushatse kuvuga ari jye se? Ninde se wundi? Kumesa John arwa nagoka. Ntabwo nigeze kukumva uvugira kuri telefone. Ndetse niba navugiye kuyanjye. Uvugishaga iki? Ntiyanjye. Ejo wari musaba 100 wayakuye. 100 nyine bari impaye nyine. Ariko amafaranga wirirwa gucatingira wirirwa kuri chat ngo nimba ari chat nimba ari chat wirirwa kuri phone amafaranga yose ukoresha aturuka hehe? Rero buriya rero mbabwize ukuri. Njye nta mete yanyu natwaye ndabona. Ese ninde wundi uba muri iyi nzu wayakoresha? Jose, mwebwe se mwayakoresha mwebwe ntabugira muhamagara. Jewe ugeze ubona kuva nayagura nayakoresha. Oya, ejo bundi ya mafaranga ari munsi y'uburiri ninde wayatwaye? Si wowe? Wambwiye ngo iki? Haze nyine umurinzi amafaranga aba munsi y'uburiri. Wambwiye ngo sinze kubibwira grand frère. None urarangije umukoreshereza n'amayinite ubu ntitubuze ikiraka amafaranga. Mubuze ikiraka ze kuko bamujye kwiza mujye mu kiraka ubundi. Ubu se mukaya ntabwo wari gusoma ku gacupa. Icupa yanyu ndayazi, amacupa yanyu ndayazi sha. Grand frère ntabwo ari njye rwose. Nanjye ntabwo ari njye grand frère. Reka reka. Asi jewe aho bigeze urandambiye. Ngeze nta kintu ujya ukora hano. Uvuze ngo urangambiye. Ndakurambiye. Urangambiye. Sawa. Wirirwa unkangisha ngo warize. Ubundi wirirwa unkangisha ngo njye ndakurambiye. Nta kintu na kimwe ukora. Nta n'amahirwe namwe ndabona uretse kwirirwa ubungana ibipapuro ngo ugiye kudepo. Ubundi kuva wa depoze umaze kubona tuzitungana. Nimba nta nakabona nzashyira nkabone. Ako njye ndakurambiye. Sha nzaba nde. Ungeze aha ngaha aha. He's with. Sawa. He's with. Sawa sha. He's with sha.